Ndetse mubereke icyuma kariyo ordonnance yanjye. He! Tugeze muri farumasi ya Jacques, rebe ko bajye kumuzanira imiti nta ordonnance, ubundi kirazira. மேல வா. We, muze hano hejuru, uyavayo. நிமிஷம் உன் ஆள்னு தெரியாத யாரையாவது அனுப்பு. We, mwohereze umukozi mushya kubw'umutekano wacu. இரு. We, buretse. ஏய். We. யாரா அவன் புதுசா இருக்கிறான்? Uwo musore mushya ni uwahe? N friend நான். Uyu ni inshuti yanjye. நம்ம கேங்ல சேரணும்னு சொல்லி ரொம்ப நாளா Uribuka inshuti nakubwiye y'umurara nayo ishaka kwinjira muri gang? Niwe wuyu. Hey, okay. இவன் எப்படி? கரெக்டா முடிச்சிருவானா? Buriya yakora akazi? Ntabwo turamumenya, ntabwo tuzi ngo ninde. Mumubwire azamuke. Avayo. Madamu yaramubwiye ngo mu rugo ntuhaha, uza uvuga ngo umunyu ni muke, shaka akazi. Abuze akazi ajya mu mabandi. Ni ranapu. Dore nguyu. Muraho, boss. என்னடா? Witwa nde? Toby. நாள் முன்னாடி தான் ஜெயில இருந்து ரிலீஸ் ஆனு கிச்சா சொன்னான். Baramwe ngo uvuye muri gereza iminsi 2 ishize, wari wakoze iki? சிங்கேசனா. Hari umugabo wandeze kuri polisi. ஆ பொருளாம் வச்சுட்டு கரெக்டாக வீட்டுக்கு வந்துட்டேனா. Mburana neza ndataha. பண்ணது யாருன்னு தெரில. 2 வாரம் ஆச்சே, ஒன்றும் பிரச்சனை இல்லைன்னு சேட்டுக்கிட்ட நகையை வித்தேன். Ibintu bimaze gutuza, wa muginga wari waraneje polisi அவனுங்களெல்லாம் ndamuhitana. தட்டு தட்டினாதான் நம்ம மேல Waramukubise se cyangwa yaragukubise? அதான் ரிலீஸ் ஆன முதல் நாளே. Nkimara kuva muri gereza, umuntu wari warandeze kuri polisi naramufashe. Ranapu ni umwicanyi. Kugira ngo baguhe akazi mu mabanda ugomba kubabwira igitendo wakoze. Hey, ni CV yawe. Yababwiye CV y'umuntu waneje polisi nkiva gereza. Naramutwitse, naramutwitse nkiva gereza, uwamfungishije naramutwitse. Iyo ni CV iguhesha akazi mu barara. இப்போ ஒரு வேலை கொடுக்குற, சரியா? Shawe, y'akazi turagaguhaye kabisa. எதனா மெடிக்கல் ஷாப்ல Jya muri farumasi iri hafi hano udushakire bino binini. Kumbe barakwereka wa mwana w'umukobwa ari hano ari kwikinira. நிலா. Nira. அப்பா கடையில இருக்காரு, நான் போய் அவரை சாப்பிட வீட்டுக்கு அனுப்புறேன், நீ வீட்டை பாத்துக்க. Usigare ku rugo, papa wawe ngiye kumushyira ibyo kurya. Sawa mama. Sike baramwica. Papa we ari muri farumasi. மா. Mama. சொல்லுடி. Ni iki? நீ இரு. Mama we, usigara ku rugo, papa bari njye umugemurira muri farumasi. Hey! இதை காட்டு. Niba kwaka ordonnance ubereka icyuma ko ariyo ordonnance yacu. Umuganga ukwaka ordonnance, buriya kwa muganga haba imiti n'abarara hari ibinini buriya ngo banywa bikabashyira furi, biba biri mu mafarumasi, ariko umuntu wo muri farumasi ntiyabiguha keretse nyine uramutse ufite ordonnance yo kwa muganga. Ibyo bintu bibabaza abarara kuba ibyo binini batabibona. Akwereka umwana w'umukobwa yafashe moto yerekere kuri farumasi ashyire papa w'ibiryo. Rebe umwana aza hano muri farumasi, papa we. Papa, urabizi, reka nsigare ncuruza, we jya mu rugo ahubwo ujye kurya. Umwana ahubwo noneho byabaye ngombwa ko atazanira papa ibiryo, papa ajya mu rugo kurya, umwana musigarire hehe? Kuri farumasi. Wa murara batumye ibinini kuri farumasi nawe azana, arebye farumasi iri hirya irimo cya Jacques, ni ikigabo. சரிடி நான். Arebye hirya abona farumasi irimo akana k'agakobwa kandi aje gutwara imiti ku ngufu. Reka njye muri farumasi irimo agakobwa. Agakobwa buriya turanatinya, ubukobwa bugira ubwoba. Ntabwo najya muri farumasi irimo ikigabo ngiye kwiba, hari farumasi irimo umukobwa. Dore ngarayoba, dore ngarayoba. என்ன வேணும்? Tubafashe iki? Amwereka amazina y'ibinini. Ibi binini rero nibyo bashyiriye umugabo warashwe w'ikintu. இந்த மெடிசன்ஸ் நாங்க prescription. Iyi binini ntabwo tubitanga udafite ordonnance. ஆமாம் ஆமாம், சொன்னாங்க. Bari bambwiye ngo nunyaka ordonnance wereka iyi ngiyi. Mwereka icyuma. Dore kuyoba kuno ni nko kwiyahura. இப்பயும் வேணும். Hari ordonnance ukinsaba? Azinga ateye ubwoba umukobwa. Umukobwa aramubara, ikigoryi gikubite gikura amenyo. Umukobwa aramubara, aramubara mwice. Umukobwa afunga igipfunsi. Umukobwa nirwaye abona mama we aramuhamagaye, kandi mama amaze kumwiyama mu kanya ati: "Mwana wanjye, ibibazo ntukabikemuze ingumi." Mama yaramuhamagaye. Ubu se nkubita umuntu mama yambujije? Oya, ntago narwana, mama yarambujije. Mama amaze kumubuza nona. Umukobwa yaremeye ibinini arabimuha, kimwe mu gitondo, saa sita na nijoro. Ni murara abika ibinini. Umukobwa yabera arihanganye, nta kubisa umuntu kubera impanuro z'umubyeyi. Buriya nanjye impamvu ntabakubita, mama yarambujije. Ikigabo gicaho, gicaho, kigeze hano. Ikigabo kigeze hano kibona uyu mukobwa acuruza n'ubuntu bw'ubushokora muri farumasi. Kambanze ni serive, kamanze ni serive ubuntu bw'ubushokora, ibintu ababyeyi batatuguriye turi abana, mu gihe dukuze tugomba kubyigurira. Bariya ababyeyi batatuguriye shokora. Urebe gitangira kuzigurira gikuze. Genda uciye kibona uyu mukobwa yambaye n'agashenete keza. அவங்கிட்ட வந்து பேசி காசு கொடுத்து Yibutse umugore wamubwira ngo basi b'umugabo அப்புறம் வந்து mbere yo kuza utongana mu rugo ngo ibiryo birimo umunyu mwinshi, ujye ubanza unahaha. Ariko iyi shenete y'umukobwa nyimwibye nkayigurisha mu rugo, sinabashyira ration. Yifatiye inzanga y'umukobwa, niko ari gutekereza. Kano gakobwa ni akazanga kanantinye, ibinini kabimpaye n'aka gashenete yambaye kazahabu, reka ngatware. Mu Buhinde ntabwo tujya twambara zahabu za fake, aba ari original. Buriya kurara mu nzu அந்த செயினை கழட்டி kuramo umukufe wambaye, kirazira Umuhinde kurara mu nzu itarimo akazabu, kabe gato kabe gahari. முடியாது. Ntago nyiguhaye. Uravuga ibiki ngo ntabwo iyo shenete? Umukobwa batangiye kumumenyera. கழட்டி. Yari yamwiyoreye, kora ibyo nkubwiye, iyo shenete ntayo ndi buguhe. We wakana we, திரும்ப சொல்றீங்க. Ongera ubisubiremo, ongera ubisubiremo. Umukobwa aramureba. முடியாது. Nta shenete ndi buguhe. Byekuye dododo shawureni mutwe arawumena. Hey! Dore filime akaba arikanga. Uyu mukobwa kana k'agakobwa yayobye. Uyu si umukobwa. Umukobwa afata cya cyuma, iki cyuma harya ngo niyo ordonnance yawe, arakireba. Aka kuma niko wumvaga wankangisha, ngaho gafata unyataki. Uyu mukobwa ni mubi, asubiramo n'inyuma, ngaho ufata icyuma unyataki, gifate, gifate, urugabo ruvayo, fata icyo do mukobwa, pfumura ikiganza, pfumura ikiganza. Ho! Yayobye, arongera amusubiza icyuma, ongera ufate icyuma unyatake, wabona ngo utunguye, wabona nk'ubikiriye, agira akavuyo do vuna. Reba filime, kigabo yakigeze ingumi, yakigeze ingumi, ikigabo cyikangamo cyahuye na benshi, gatuza arakabomora, kigwira ya televiziyo. Umukobwa yari yishimye abonye ya televiziyo imenetse. Aha ya televiziyo nahoraga mbwira wonkere kugura indi akanga kuyigura, ngo iriya televiziyo isigaje imyaka 10. Barahuruye abaturage. எல்லாத்துலயும் செக் பண்ணியாச்சு, அவனை பத்தின எந்த ரெக்கார்ட்ஸுமே Umva, nasuzumye ahantu hose twamubuze. Iyi filime நம்ம அனுப்பிச்ச ஃபேக்ஸுக்கு எந்த ரிப்ளை வரல sir. Fax twohereje zivuga ko uriya mugabo batubwira amakuru ye, wa wundi wari mu bitaro, nta makuru baraduha. உங்களால அவன் பேரை கூட கண்டுபிடிக்க முடியலன்னு வெளியே சொல்ல சொல்றியா? Urashaka kuvuga ngo uriya mugabo utorotse ibitaro akica abapolisi ntabwo turi bumenye izina rye? Searching fast பண்ண சொல்லுங்க. Mukomeze mubaririze. Umugabo yavuye mu bitaro yishe abantu, nta nubwo baramenya izina rye, ntabwo bamuzi. Huh. Turi kuri polisi, hari telefone ya sori. Hello. Alo. Hello sir. Afande. S1 police station. Iyi ni S1 police station. Chain பண்ண try Hari umugabo tubonye wari ugerageje kwiba umukobwa umukufi hano muri farumasi. Sir. Reka nze. இருக்க இளங்கோ medical sir. Babarangiriye farumasi ayiri, mubanguke muze mufate ibandi. Turaje we, twihute, twihute, twihute. Hari umurara wari wibye, bahise bamupakira. கூட்டிட்டு station வந்து report கொடுத்துருவோம். We uzane n'umuntu kuri farumasi rero gutanga ikirego. இது கொஞ்சம் time ஆகும், நான் அவரோடய வந்துடுறேன் sir. Ndazana na papa, nubwo turi butindemo ariko ndazana na papa. அதுக்கப்புறம் தான் station கூட்டிட்டு Reka uno musore rero mwamukomerekeje tubanze tumujyane kwa muganga. பொறுமையாவே வாங்க. Turahurira kuri sitasiyo ya polisi tuvuye kumuvuza. Igipfa n'igisambo, polisi irabanza ikajya no kukivuza, kidapfira muri sitasiyo ya polisi. Umukobwa yagikubise, baje kugisitararisha hano muri polisi, ni ikirara. Rebe filime, afande araza hano acomeka agatelefone ke hejuru, acaho. Sir sir, எல்லா check போஸ்டும் Umva, twashyizeho amabariyeri ahantu hose. சென்னையை விட்டு வெளியில எங்கேயும் போயிருக்கவே முடியாது. Ntabwo yaba yasohotse muri Chennai. கொடுங்க sir, please sir. Ngiye mu isaha imwe, mumbabarire nkomeze nshakishe. Ni wa mugabo wishe abantu mu ivuriro b'abapolisi. Iyo filime. டேய் கிச்சா, அவனுக்கு கால் பண்ணி பாரு. We wongera uhamagarira napu twatumye imiti muri farumasi ariye. ஏற்கனவே பண்ணிட்டேனே. Nagerageje. Switch off வருது. Telefone ya ranapu yavuyeho. Ranapu dore nguyu bamaze kumufunga kare, telefone nta nubwo iri gucamo. Bamutumye imiti. Gutuma imiti umurara kuri farumasi ni ibintu byoroshye, kugenda umufarumasi ukamwereka icyuma akaguha ibinini ugataha. Uyu yashatse kubizanamo inda mbi. சரி சரி. Afande. ஒண்ணு வருது sir. Ndashaka kujya muri toilette. Please sir. உள்ளே bathroom இருக்கு பாரு, போ. Sakoresha toilette yo mo indani, ntabwo wabatoroka, haba hazengurutswe. Umugabo avayo ahita acomora telefone ya fande yari yacometse hano, ajya muri toilette, telefone irasona mu barara, mu barara. Hello. Alo. டேய் கிச்சா. Kica. நான் டோபி பேசுறேன்டா. Ni njyewe ranapo. யார் number இது? Uriya wa mujinga we. போன கொடு. Hereza telefone. இது அண்ணன் பேசுறாரா? Bose arashaka kuvugisha, bamuha umukire. ஏய். We. எங்கடா இருக்க? Uri he? நான் போலீஸ்கிட்ட மாட்டேன். Polisi yamfashe. Iki kigoryi. நான் அவங்களுக்கு எதுவும் தெரியாதுண்ணா. Ntabwo ariko baramenya ibyanyu. நான் அரெஸ்ட் பண்ணிக்கிறாங்க. Bamfungiye kujya kwiba shenete. இது எப்படா பண்ண? Byagenze gute ko twagutumye kwiba imiti ukajya kwiba shenete? இப்பதானா? Nyine urumva. இப்போ? Mu kanya kashe, mu kanya iki? அண்ணா, நம்ம நேரு பார்க்க Hari umukobwa nasanze muri Rango Medicals. அங்க ஒரு பொண்ணு இருந்துச்சுண்ணா. Hafi ya sitasiyo. அவட்ட கத்தி காட்டி Mwereka icyuma. Ndakatana. Arangije ampa ya miti yawe. குத்தா. Imiti yayimpaye pe. அப்படியே Ariko nyuma ndongera nanjye nshaka kwirwanaho. ஊத்தி Mutera ubwoba ngo ampe umukufi yari yambaye, kumva. அப்போ Maze kumwaka umukufe yibutse ibintu umukobwa yamukoreye nk'umuntu w'umugabo. Kuvuga ngo umukobwa yagukubise birasebetse pe. அப்போ அவ பயந்து கத்திட்டா. Uwo mukobwa yahise avuza induru aratabaza, abaturage barahurura baraza baramfata bananga muri polisi. Umva kwihagararaho kigize isoni zo kuvuga ngo umukobwa yagubise aranzirika banjyana kuri polisi. Kiravuga ngo umukobwa yavugije induru, abantu baratabara baraza bajya kumfunga. Aratabaza ngo nashatse kumutwarira shenete, ariko iby'imiti yanyu ntabwo barayimenya. Bari kunshinja icyaha cya shenete, iby'imiti ntibarabimenya, ndi kuri polisi. FIR போட சொல்லி கூப்பிட்டுருக்காங்கண்ணா. அவ அவங்க அப்பனை கூப்பிடுவா. Wa mukobwa bamubwiye ngo aze kuzana na papa we nyuma ngo baze kuri polisi bandege. பண்ற எவ்வளவு நேரமா உள்ள? Wenda aje ndi kwihagarika abantu. வா. நான் ஸ்டேஷன் இருக்கிற கான்ஸ்டபிள் நம்பர்ண்ணா. இதில் கூப்பிட்றாதீங்கண்ணா, நான் உள்ள போறேண்ணா, வச்சு. Ngiye kubasubiza telefone yabo, ndi kuri polisi, ubwo turasubira. Iki kigoryi. என்ன யோசிக்கிற? Tekereza iki? அந்த மெடிக்கல் ஷாப்ல இருந்த பொண்ணு போலீஸ் ஸ்டேஷனுக்கு Uriya mukobwa najya gutanga ikirego kuri polisi agiye kurega Ranapu, ashobora kubabwira ko uriya mujura Ranapu yaje aje kumwiba imiti, kandi iyo miti abapolisi barabizi ko ivura igisebe cy'umuntu warashwe. யாருக்கு Urebe. என்னன்னு டீட்டெயிலாக சொன்னா Umukobwa akavuga iby'imiti, bakahita bamenya ko ari umurara wari uje kwiba imiti. Bullet ஒன்றுக்கு ஸ்பெசிஃபிக்காக போட்டு Bakamenya iyo miti icyo ikora. ஒரு வேலை எனக்கா இருக்குமோன்னு case Bagahita bamenya ko iyo miti yari ayizaniye umuntu wishe abapolisi warashwe ari we nge. அவனை டார்ச்சர் பண்ணி கேட்டு Bakamukubita cyane Ranapu mpaka Ranapu avuze ahantu yadusize, bagahita bamenya aho turi. Dukora iki rero? Ranapu ashobora kutuvamo, kandi ejo ngomba kuba ndi muri Dubayi ntekanye. Sinshaka kurara mfashwe, namwe mwese mwamuri mu bibazo niyo ngiye naba nagiye. பதினெட்டு போலீஸ் செத்துருக்காங்க. Uyu munsi nishe abapolisi 18. என்ன பிடிக்க எப்ப போலீஸ் என்ன வேணா Abapolisi bakora igishoboka cyose kugira ngo bamenye umuntu wabiciye mugenzi wabo. Banakwica. ஸ்டேஷன்ல போட்டு டோபியை போட்டா நம்மளுக்கு தான். Kujya muri polisi tukiciramo Ranapu nabyo byaduteza abantu. கையை வச்சோம், நம்மளுக்கு தான் பிரச்சனை. Urebe. என்ன பண்ணலாம்? Dukora iki rero? வெல்னா. Urebe bakora iki. நல்ல கூலிங்கா. Kujya muri polisi bakiciramo uriya murara byaba ari ikibazo Ranapu. Chintamani chicken pepper தூக்கல. Ubona ari gutuma igipolisi hakurya no muri resitora. Telefone yarasonnye. Daily. Uri hehe? நம்ம ஏரியால தானா? Ndi hafi, boss. எனக்கு ஒரு பொண்ணை பத்தின டீட்டெயில்ஸ் வேணும். Ndashaka agakobwa bambwiye gakora muri farumasi, unshakira amakuru yako. Ene- Ni iminota 10. Sasa bano barara babonyeho kugira ngo bice Ranapu uri muri polisi byabagora, barashaka kwica uriya mukobwa atarajya gutanga ikirego ngo avuge ko abantu baje muri farumasi ye bashakaga imiti ivura ibikomere by'umuntu warashwe n'isasu, bikaba byatuma bamenya aho abarara bari. Uriya mukobwa barashaka kumurangiza. Uriya mukobwa tujye kuneka tumenye ibye. Umukobwa bagiye kumuneka bamenye ibye. Umva, uriya mukobwa yigisha karate, ni karate master. Ticket இருந்து Bari mu rusaku. பேசு. Umva, ni karate master papa w'uwo mukobwa. கேட்கல. Ntabwo ndi kumva neza, iri mu rusaku. Ni karate master, mbega ni umuntu wigisha karate, papa w'uriya mukobwa. O head master. Ni headmaster. Sasa kubera uyu uri kubabwira ngo papa w'uriya mukobwa nira ngo ni karate master, mbega ni umuntu wigisha karate, mu mwitondere. Abarara bumvishe n'aba bari gukusanya amakuru bumva unari kuvuga ngo papa w'umukobwa ni headmaster, ni umuyobozi w'ikigo, ni directeur w'ikigo. Kumbe bamubwiye karate master, we yumviye headmaster. Oh, nimba ari headmaster nabirenze. Kumbe bamubwiye karate master, byo byumva headmaster kubera urusaku. Byaje kuneka umukobwa ahantu aba bibona umugabo uyu mugabo byo bizi ngo ni headmaster, kumbe ni karate master, biramubona. நல்லா விசாரிச்சுனா உங்க வீட்டுல மொத்தம் நான் Umva, iwabo haba abantu bane. Ni ababyeyi, papa na mama n'umukobwa na oncle wabo. வர ரெண்டு நாளா. Kandi oncle wabo nta n'uhari mu rugo. Papa w'umukobwa ni headmaster, mama ni umutayeri, yahoze ari slay queen. Slay queen ishaje ihita igura imashini muri karitsiye ikajya idodera abantu. Mama w'umukobwa aradoda. நானா இருக்கா போ. Hari mu rugo batatu. வந்துனே இருக்கலாம். Ni amahirwe yo kubica, papa na mama n'umukobwa tukabica. Ni famille y'amafuti iraho idateye ubwoba. Ho! Uri kumumva ariko ngo ni famille boring iri aho y'abadage, ngo headmaster. Risk எடுக்க வேணாம். அந்த மூணு பேரையும் முடிச்சு. Mubice bose, mugende mubice batarajya gutanga ikirego kuri polisi. Love matter. அந்த பொண்ணு ஒத்துக்கல, அதனால குடும்பத்தோட போட்டுன்னு சொல்லி சரண்டர் சொல்லு. Ikindi, nimumara kubica muhite mwohereza abasore bacu bane bajye kuri polisi kwifungisha, bavuge ko aribo babishe, bavuge ko bari barasabye urukundo uriya mukobwa akarubima. Hey, bano barara barakwica, bagahita baza no gutanga impamvu yatumye bakwica itandukanye niyo polisi ishobora kuzakora iperereza ikaba yamenya ukuri. Abo bafunzwe bazashaka ukuntu bafunguza nyuma. அஞ்சு பேர் மட்டும் வாங்க போதும். We, tugiye kureba couple y'umukecuru n'umusaza b'amadage bari aho n'agakobwa kabo k'amafoto, tubice. Ibyuma baravuze ngo nta mpamvu yo gupakira ibyuma. Bari bapakiye ibyuma, reka mbibereke, nsubize inyuma gatonya. Hari abapakiye ibyuma byo kwitwaza we. ரெண்டு கிழடு. Wikwiriye gupakira ibyuma, tugiye kureba.